itwa ijisho rya kagoma reba no munda y'ingoma ubugeni ndagenda sinjenekereza ubwo niko kubakorera igare dasanzwe twari dusanzwe tubona amagare ariko amagare adasakaye imode cyangwa se ikwafe nabazaniye abateze amatwi no televiziyo iyi ni style yitwa anidai style ngo twebwe abahanzi ntabwo turi ibirara nk'uko mubitekereza ahubwo twebwe tugerageza kubazanira ibindi bintu mwebwe mutatekerezaga ko biriho ariko twebwe tukabibere tukabereka ko byose bishoboka ntago guhora wenda mu bintu bimwe ari nk'inifomo ari byo byaturanga kandi dufite umutwe utekereza tugira niba turi abantu bazi ubwenge ntabwo tuguye guhora mu bintu bimwe stira imortere Aha bakunzi ba F1 wa TV noneho nkuko dusanzwe tubazana impano zigiye zitandukanye ubu none impano tubafitiye ha ni ya yindi nyine umva ngo ni impano just ni impano ni impano nundi wese wayibona yabona ko ari impano turi kumwe n'umutumirwa rero nubwa mbere ageze kuri F1 wa TV ubu twamubazaniye araza gutangira twibwira gusa afite ibigwi byinshi afite ibikorwa byinshi muri ino ntara yacu y'Iburasirazuba kuko yagiye akora byinshi bijye bitandukanye harimo amastati yo mu karere ka Rwamagana harimo ubugeni harimo gukora utuntu turi creativity yes ubu rero twamubazaniye adusanze muri F1 wa TV tukaba tugiye kuganira nawe byimbitse noneho akatubwira n'icyo tuzaniye uno munsi uratangiye utwibwira itwa ijisho rya kagoma reba no munda y'ingoma ubugeni ndagenda sinjenekereza Hamwe murabyumva rero ndababwira ngo mukore subscribe hirya mutambike mukore kunzogera niba utari wayikora kugira ngo dukomeze tubane nawe iminsi igiye itandukanye ndetse tugenda tubazana impano zigiye zitandukanye hamwe na DJ Sokoko Pro ku buhanga bw'ibyuma kuri kamera inyuma turi kumwe n'uwo bita Uwizera Imana Gerard aha Samu ni iryo dusanzwe tukuziho ariko ubu ugiye kutwibwira bya nyabyo ndi ijisho rya kagoma rireba n'umuntu w'ingoma mu bugeni ndagenda sinjenekereza ijisho rya kagoma aha ijisho rya kagoma kubera kiwise ijisho rya kagoma impamvu ni iyise ijisho rya kagoma mwese ngira ngo murabizi ko kagoma ari igisiga kidasanzwe igisiga gishobora kureba kiri mu kirere ariko kikareba kiri biri munsi y'amazi cyangwa se kikareba kiri biri munsi y'ubutaka ubwo rero nanjye mu bugeni nasanze bitewe n'impano yanjye mfite y'ubugeni nsanze mfite ijisho rireba kure cyane kandi rikabasha no kudizayininga akenshi twebwe abanyabugeni cyangwa se abahanzi hari ibyo tuba twumva mwebwe mutumva hari ibyo tuba tureba mwebwe mutareba muri make ni uko nguko niyo mpamvu niyise ijisho rya kagoma ubushize hari akantu wigeze gukora kajyanye n'igare ese igare wari wateganyije wari wakoreye abaturarwanda muri rusange iyo designer yari ikoze ite kuba atayizi iyo designer yari design idasanzwe kandi ntabwo ari byo gusa mbateganyiriza n'ibindi gusa reka nkusubize ku bijyanye n'igare igare tuzi ko ari igikoresho gikoreshwa mu bijyanye n'urugendo transport no mu gutwara ibintu noneho rero njye nararebye ndavuga nti mu bugeni bwanjye nabuvanga n'ubugenge icyo bita ubugenge cyangwa se fiziki nkabakorera ikindi kintu kidasanzwe niko kubakorera igare ridasanzwe twari dusanzwe tubona amagare ariko amagare adasakaye abantu izuba rikagenda ribica abandi imvura ikabanyagira ndavuga rero nk'umunyabugeni nanjye nagira ikintu mfasha sosiyete nyarwanda mu bugeni bwanjye aha usibye igare waba wari warakoze ni bihe bindi waba warakoze bisa nkaho byagaragarira rubanda nyamwinshi cyangwa se baba koze nkuko dusanzwe tukoze nk'ubugeni ukora iki muri rusange mu bugeni nkoramo ibintu byinshi cyane hano mu ntara y'Iburasirazuba nzwi cyane muri kampani yitwa MS Art ikora ibijyanye n'ubugeni n'ubukorikori ariko nanjye nk'ijisho rya kagoma hari ibikorwa byanjye muri nanjye nkora ku giti cyanjye
mu karere ka Kayonza agiye nkora ibyo bita ibicumbi ni gahunda iri mu karere ka Kayonza yo kugaragaza kirazira n'indangagaciro by'abanyarwanda bari bitewe no mu guhera mu midugudu kujyana mu karere aho rero naho hari ibikorwa nagiye nkora mu byo mu byaba bijyanye n'ubugeni n'ibindi bitandukanye. Ijisho rya Kagoma. Aha tubwira abakurikiye F1 Rwa TV gukomeza gukora subscribe no gukurikirana ibiganiro byacu bijye bitandukanye. Ubu tukaba turi mu kiganiro nk'uko musanzwe mubizi ikiganiro cyitwa impano yacu. Impano yanjye. Aha. Aha tukaba turi kumwe rero n'umutumirwa ututse mu karere ka Rwamagana bamwita Ijisho rya Kagoma. Ijisho rya Kagoma uyu munsi wa none ngiye wantunguye. Wantunguye kuko nakubonyeho indi mode nshya ntari nsanzwe nkuziho kubijyanye na kwafe. Iyo kwafe noneho uradusobanura byimbitse, usobanura abakunzi ba F1 Rwa TV abayikurikiye kugira ngo tubwire iyi mode ni bwoko ki, ishatse kuvuga iki, ese ya kubera icyo wayitekereje. Okay, murakoze cyane. Iyi mode cyangwa se iyi kwafe nabazaniye abateze amatwi no televiziyo iyi ni style yitwa anidai style niko nayise ino kwafe. Ino kwafe ndakeka nta handi hantu wari wayibona utegeza kuri kino TV. Iyi kwafe rero mpamvu nayise anidai style njya kuyihimba naravuze nti nubwo wenda abanyarwanda cyangwa se isi muri rusange batabashita bayiyogoshesha, ariko mu myaka iri imbere abuzukuruza bacu cyangwa se abuzukuru bacu n'ubuvivi n'ubuvivure bashaka kuzaba bayiyogoshesha, kuko natwe twabyirutse dusanga hari izindi kwafe nk'izo bita za ordinary, za tayizoni, za rokoke n'izindi nk'izo. Rero nanjye niko guhita nshyiramo nanjye yanjye nyita anidai style. Ngo rero mukomeze abakwaferi bankurikiye n'abandi ba sitari muri rusange bifuza kwiyogoshesha anidai style nta kibazo biremewe, nawe aho kugira ngo yogosheshe izo utazi aho zaturutse bakwiyogoshesha anidai style ahimbwe n'umwana wanyu wo mu ntara y'Iburasirazuba ariwe Ijisho rya Kagoma riba no mu nda y'ingoma. Icyo bita ubugeni, waratekereje utekereza igikorwa cyo guhimba inyogosho bita anidai style kandi utari n'umwogoshe, ese ufite yo wiga proje cyangwa se iyo uhimba akantu ukeka ko kikazamenyekana kuri benshi kandi hakaba hari benshi bazagenda bagakora, ufite icyizere cy'uko iyo nyogosho yawe ishobora kuzafata indi ntera? Icyizere ndagifite, kuko impamvu mfite icyizere nuko ahantu hose mbashije kunyura njyewe niyogoshesheje ino anidai style, niyo batahita ino kwafe niyo batahita bayikunda, ariko njyewe icyo nashatse kugeraho ndabona kigeze, kuko ahantu hose nciye abayibonye bose birabashimisha kandi bibashimishije nanjye babinshimishije, kuko ntawari wantera ibuye ngo wenda ngo dore ibintu wakoze ntabwo ari byo, ntawari wambwira nabi ibihugu bose mbona bishimye bibanejeje. Urumva rero intego yanjye natangiye kuyigeraho muri make, nubwo wenda batahita batangira kuyogoshesha ako kanya, kuko abo kwaferi babasha kuyogosha nabo ntabwo ari benshi, kuko bisaba kubanza kuyimenyereza bakayiga, kuko nubwo wenda nk'umunyabugeni nabashije kugira si zonyine nakabashije gukora, hari n'izindi nyinshi njyewe nakabashije guhimba, kuko bitewe n'umutwe w'umuntu ukuntu uteye njyewe ndakureba nkahita mmenya n'inyogosho yakubera. Ubwo rero nk'abakwaferi badukurikiye bifuza gukora ibintu bitari bya innovation, ibintu badashaka guhora mu bintu bimwe, mwatwiyambaza tukaba himbira n'izindi kwafe, kuko nabyo turabishoboye. Murakoze. Turabona ku bijyanye n'ubwanwa ku kiroso wagikaraze
inyogosho wayikubise kabisa ni coupe ya OG cyane cyane kubajyanye na kubijyanye n'abahanzi cyase abantu b'entertainment makeshi ni usanga bafite inyogosho zitandukanye n'izabandi urumva kubijyanye n'abahanzi iyo bita and die style urumva yazigihe mwayogoshesha kuko ni inyogosho nziza ubona ifite creativity ariko kubijyanye n'umuco tugarukaho cyangwa se kubandi bantu bashobora kuvuga ngo inyogosho wenda ni yakirara cyangwa se nikorwa n'abarara wowe ubivuga hiki kubijyanye no guhimba kubijyanye n'umuco no muri societe rusange urakoze kumbaza icyo kibazo rwose ndagushimiye sakwikwe ku bantu batekereza ko ibintu bidasanzwe babona ari uburara abo bantu rwose ndabanyomoza ngarame cyo bita kunyomoza ugarame dusubiye mu muco cyane mu myaka yashize tuzi ko abanyarwanda bategaga icyo bita amasunzu ndakeka amasunzu kuri iki gihe uyiyogoshesheje ukagenda mu muhanda abantu bayamenye ni bakeye bitewe n'uko ni nyogosho yo mu myaka yo hambere ubwo rero icyo nabwira abantu babo n'ibintu badasanzwe bamenyereye bakabyita uburara abo bantu rwose bihangane ntago twebwe abahanzi ntago turi ibirara nk'uko mubitekereza ahubwo twebwe tugerageza kubazanira ibindi bintu mwebwe mutatekerezaga ko biriho ariko twebwe tukabibere tukabereka ko byose bishoboka ntago guhora wenda mu bintu bimwe ari nk'inifomo aribyo byaturanga kandi dufite umutwe utekereza tugira niba turi abantu bazi ubwenge ntabwo tugiye gukora mu bintu bimwe niyo mpamvu rero tugomba gukora ibintu bitandukanye bakoze aha ijisho rya kagoma rirebera kure rireba kuri byinshi rihora rihimba udushya ushize wadukoreye igare risakaye ubu watuzaniye inyogosho bita and die style kandi bigaragara ko ari n'incya mu maso y'abanyarwanda n'incya tubwira rero abadukurikiranye kuri Fandwa TV iyi umunsi tukadufite impano y'ibijyanye n'ubugeni tukadufite impano y'ibijyanye na creativity ku muntu ku giti cye ashobora kuvuga ati tutarebeye ku banyamerika cyangwa se ku bazungu inyogosho cyangwa se abahanzi bakunda kwiyogoshesha uyu munsi twizana umwana w'Irwamagana cyane mu ntara y'Iburasirazuba uhimba udushya bijye bitandukanye nuko twari dusanzwe tuzi benshi bajye batandukanye bahimba utundi dushya uyu munsi yatuzaniye agashya k'inyogosho bita and die style cyangwa se ubudapfa style immortelle njyewe byantangaje cyane kuko ni gake cyane umuntu avuga ati twiyogoshesha ama ordinaire twiyogoshesha inyogosho zigiye zitandukanye dusanzwe tuzi ariko uyu munsi bazanye inyogosho nshya ushobora kongera mu zindi nyogosho twari dusanzwe tuzi mu bakwafe cyangwa se mu masaro agiye atandukanye niki wakibwira rero abantu bakora ibijyanye n'ubugeni cyangwa se n'urubyiruko muri rusange cyangwa se abahanzi niki wabisabira tujya gusoza ikiganiro cyacu cya impano yanjye murakoze nk'umuhanzi mugenzi wanyu inama nabagira nk'abahanzi bagenzi banjye nababwira icyo bita kudasitaramana mubabarire nkunda gukoresha ikinyarwanda kijimije ariko nta kibazo cy'ikinyarwanda numva abantu babasha kucyumva ni bake gusa mpimye mu magambo make nabwira nti mukomeze mutere imbere kandi ntimukure mu rugero gukura mu rugero nabyo ngo ni ibindi bintu birebire ariko nabyo ni ukudacika intege mukomeze mutere imbere mukomeze muhimbire abanyarwanda ni twebwe byishimo by'abanyarwanda ni twebwe indabo zitatse isi numva rero kandi dukomeye twitware neza murakoze tutari twasoza ariko akantu ka nyuma na nyuma sinzi ngo numvishe ngo uri n'umuhanzi ibyo nibavuga nibyo ibyo bavuga nibyo njye ndi umuhanzi nandika indirimbo imivugo nkaba ni na manager w'abahanzi njye mfite n'abahanzi managinga mfite n'abahanzi managinga si ku buryo kasebi ibyo ntabwo twe tubizi uri na manager w'abahanzi hari abahanzi managinga abandi wa twaba tuzi wenda dushobora kumenya ko si niba bakizamuka n'abahanzi bakizamuka birumvikana bari upcoming na upcoming ariko bafite ibikorwa bizwi bafite indirimbo zikozwe mu ma studio hari n'ibindi bikorwa tubateganyiriza mu minsi iri imbere
harimo umuhanzi witwa Sanidishari yaririmba R&B hari n'undi bita Hayden Gold akaba nawe ni umuririmbyi akaba ari n'umucuranzi nabo ngabo Ibyiza cyane nizere ko ubutaho uzaba tuzana kuri Fundwa TV kugira ngo nabo tumenye impano zabo n'uburyo ki ba managingamo kugira ngo tukomeze tuzamura impano z'iwacu mu karere ndetse no mu ntara. Ee nawe wazane nta kibazo. Ijisho rya Kagoma rero urakoze cyane. Twa turi kumwe n'ijisho rya Kagoma cyangwa se Samu wanyu umunyabugeni wakoze kuri byinshi bye bitandukanye yaba ku mastati ku gitoki tujya tubona mu karere ka Rwamagana tukabona ku kishushanyo cya Koje Bank ari ya mu murenge wa Gishari maybe nibindi bijye bitandukanye kabakora ibijyanye no gushushanya gukora makashe hari ya mu karere ka Rwamagana muri company bita MS Art MS Art ndetse akanandika ku myenda ariko akaba nafite n'ubundi bugeni bugiye butandukanye nahimba byinshi bijye bitandukanye nko kuba yakora yahimba inyogosho cyangwa se agahimba ibishushanyo runaka bugabyo akabyuka abishushanya bishyira mu ngiro ibyo byose mwamusanga mu karere ka Rwamagana hariya hirya utambitseho gato muri arete wahamusanga ndumva twa turi kumwe na Rwa TV kubashaka kuba mwakora byinshi bitandukanye kubona byinshi bijye bitandukanye mwakora subscribe mugakora share comment kugira ngo dukomeze tubane namwe ibihe byose twa turi mu kiganiro rero impano yanjye hano mu karere ka Rwamagana kuri Rwa TV